Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Maman Ebenezer, karibu dusenge. Adusome ijambo ry'Imana, Zaburi ya 60, umurongo wa 13 kugera ku wa 4. Haravuga ngo udutabara umubisha wo gutabara kw'abantu kutagira umumaro. Imana izadukoresha iby'ubutwari kuko ari izaribata ababisha bacu. Imana ishimwe. Udutabara umubisha wo gutabarwa kw'abantu kutagira umumaro. Imana izadukoresha iby'ubutwari kuko ariyo izaribata ababisha bacu. Reka dusenge tubwire Imana muri iki gitondo. Turabanza dushime Imana iduhaye ubuntu bwo kubaho, ikatwemerera kubumbura umunwa tukavuga. Nk'uko urimo turacyahumeka, burya tugihumeka ni ubuntu bukomeye. Data wa twese ahabwa icyubahiro. Hanyuma rero tumara gushimira Imana kubw'umunsi, turabwira Data wa twese ngo adutabare. Turugutabaza kubw'abana bacu, turugutabaza kubw'imibereho yacu. Ababyeyi mwitabarize, ibintu ni hatari. Buri wese yitabarize. Nawe waba utari umubyeyi witabarize. Iki gitondo tugiye gutabaza mu ijuru. Ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye, iyo niyo telefone itugeza. Ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye, iyo niyo telefone itugeza mu ijuru. Tabaza aragutabara nkwereke ibikomeye, iyo niyo telefone ikugeza. Umva iyo manda we, umva iyo manda we, tabaza umva iyo manda, umva iyo manda we, tabaza aragutabara nkwereke ibikomeye, iyo niyo telefone iturutse mu ijuru. Tabaza Imana we, tabaza iragutabara ikwereke ibikomeye, iyo niyo telefone iturutse mu ijuru. Umva iyo manda we, umva iyo manda we, umva iyo manda we, yaravuze ngo tabaza we, umva iyo manda we, umva iyo manda umva iyo manda we, umva iyo manda we, umva iyo manda we, tabaza Imana umva iyo manda we, umva iyo manda we, yamwe nimubyuke we, muze dutabaze we, tabaza aragutabara nkwereke ibikomeye, iyo niyo telefone itugeza mu ijuru. Haleluya we, haleluya we, haleluya we, amen. Ngo udutabara umubisha kuko gutabara kw'abantu kutagira umumaro. Udatabaje hano Imana igukiza umubisha. Udatabaje muri izi mpera z'umwaka, ndabona impfu zivuza ubuhuha, ntidutinya gupfa ariko tuzataha igihe kigeze. Udatabaje mu rugo rwawe, udatabaje mu rubyaro rwawe, uyu munsi twire dusengera abana. Udatabaje mu buzima bwawe, mu kazi kawe, mu mibereho yawe. Udatabaje ijuru, ko mbona isi imeze nabi idasakaye, ari hatari. Udatabaje turi gusenga yo gutabaza. Tabaza Imana, tabaza Imana, tabaza Yesu, haleluya, tabaza Yesu, tabaza tabaza Yesu we, tabaza Imana, tabaza Yesu, haleluya, tabaza Yesu, tabaza Yesu. Imana izadukoresha iby'ubutwari, niyo proclamation yacu y'uyu munsi, kuko ari izaribata ababisha bacu. Nizaba aribata, Imana itubuza kwihorera, akazi kacu ni ugusenga. Nizaribata kuko n'ibiturwanya n'abaturwanya tutazi, ariko dufite umukiza Yesu. Tabaza rero, fungura umunwa usenge, byuka usenge, zinduka usenge. Reka dusenge Imana. Yesu ndi hano,
ndagushimira ubuntu bw'umunsi unyemereye kuvuga nkaza gusenga yo gutabaza muri iki cyumweru, nayo gutabaza. Uyu mwanya ni ugutabaza. Haleluya, ndagushimiye. Umwuka uracyarimo, ibyiringiro birimo, amaboko aracyariho, ndacyahumeka ku buntu. Mana ndagushimira, ibyaturangiza biracyahari, ariko ugumye kuduhagararaho, ugumye kuturinda, ugumye kutwitaho, utubereye maso Mwami. Shimwa, waturindiye aho turi, buri wese n'igihugu arimo wamurinze, wagize neza. Shimwa Yesu, ndagushimiye impano yo kubaho ni wowe uyitanga. Ngushimiye ubuzima, ngushimiye guhumeka, ngushimiye Mwami mu mwuka, ngushimiye ubuzima bw'umwuka, ngushimiye ibyiringiro, ngushimiye agakiza, impano y'agakiza, ngushimiye ko namenye Yesu. Yesu warakoze kubw'agakiza, ndabigushimiye kuri uyu munsi. Habwa icyubahiro. Haleluya, ndasenze amaraso yawe Yesu natunyuremo, atwoze yeze indimi zacu, yeze mu mwuka wacu, ngo uyu muntu asinzira aba yashyizweyo. Mwami Yesu twozwe, oza tubabarire, twuhagire Mwami, twuhagire mu mwuka wacu, amaraso Yesu nanyuremo. Buri cyaha cyose cyari kituriho, byo babaye dusinziriye, tugirire imbabazi, amaraso yawe niyoze amazina yacu, ubugingo bwacu, icyandiko cyaturegaga gihanagurwe mu izina rya Yesu. Turihanye ngo tuvuze ngo turi abanyabyaha, twaba twise Imana inyabinyoma. Mana tubabarire, ndebera mu buntu bwawe, turebere mu buntu bw'igorogota, mu mbabazi zawe Mwami. Mana turagutabaje, turi hano turatabaje ijuru kubw'uyu munsi. Dutabare Mana kuri izi mpera z'umwaka, dutabare tugeze kuri iyi tariki, dutabare mu biduhiga, dutabare mu byaturwanyaga, dutabare mu byari byaradufashe mpiri, dutabare mu byari bituzengurutse, dutabare Mwami. Abantu badutabara, imbaraga zabo zigira aho zirangirira, imiryango yadutabara, imbaraga z'umuryango zigira aho zirangirira, inshuti zadufasha ariko bigira aho birangirira, ariko we niwe dushaka. Yesu niwe shaka ngo untabare Mwami, niwe dushaka ngo dutabare mu bihugu turimo, niwe dushaka ngo dutabarire urubyaro, dutabarire abana mu gihe nk'iki, niwe dushaka ngo dutabare mu bihugu twabyariyemo, niwe dushaka ngo dutabare mu mashuri y'abana bacu, niwe dushaka ngo dutabare Mwami mu ngingo z'abana bacu, dushaka ngo dutabarire ingo, utabara abo twubakanye nabo, dutabare. Turatabaje ijuru, ngo ntabaza ndagutabara, natwe turatabaje Mwami. Mana turagushimiye, dukoresha iby'ubutwari, turinde gutendebuka, duhagarike mu butwari bwawe, duhagarike mu bubasha bwawe Mwami, turinde kunanirwa, turinde gucogora. Uyu munsi uganze utegeke byose birakumvira, dukoresha iby'ubutwari Mwami. Bya bindi abandi bananiwe bidukoreshe, udukorere iby'ubutwari, ubidukoreshe twuzuza imbaraga, twuzuza ibyiringiro, twuzuze gusenga by'ukuri, twuzuze gusoma ijambo rye rizatuyobora. Dukora iby'ubutwari, tubashishe mu mwuka wacu, mu mibiri yacu, amazina yacu Mwami uyakoresha iby'ubutwari. Ibindi byakoreshwaga bimirwe bunguri n'imbaraga z'amaraso ya Yesu. Mwuka wera w'Imana dufashe dukora iby'ubutwari, dufashe duhagarare gitwari mu bihe turi gucamo, tuhagarare neza kandi duseruke gitwari, tuhakiranuka. Ubwo nibwo butwari, tuhakiranuka mu izina rya Yesu, ngo kuko ari izari batababesha bacu. Gira ibyo turi batiye iki gitondo Mana, gira ibyo undi batiye Mwami, gira ibyo uri base ndabigusabye, guhora n'ukwawe. Gira ibyo uri base ubivane mu nzira ntambuke, gira ibyo uri base Mwami uca iminyururu, gira ibyo uri base uhirike ibishyitsi, gira ibyo uri base ubisire ibanga ibyandiko bibi, gira ibyo uri base ubitwike, gira ibyo uri base ibicaniro bizimye burundu, gira ibyo uri base Mwami Yesu inzira zacu zifunguke, gira ibyo uri base kuri iyi tariki, kuri uyu munsi mu bihe byacu byo gusenga, gira ibyo ribase bive mu buzima bwacu burundu, byibagirane. Ribata mwuka wera w'Imana ubiribate, bamarayika baturibatire mu mwuka wo tutareba ibyari byitekeyemo, bitava ku mwuka w'Imana bibiribatwe. Ibyiyoberanyaga mu bantu, ibyacaga mu bantu, ibyacaga mu kirere, ibyacaga mu mwuka, ibyacaga mu butaka, kudutera buri nzira yose twanyuzwagamo ibitero, iribatwe, ifungwe, isiribangwe mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu kuturibatiye uyu munsi no kuribata, uribate byari biri mu bana bacu, uribate byatuzaga kugira aho tujya, uribate mu izina rya Yesu. Birangire biveho, dutambukire mu mahoro, tubeho tunezerewe.
urakoze Kristo ku mugisha w'uyu munsi wo gutabarwa. Turatabaje kandi nkabagutabaza, ngabo ngabo urabumva ukabatabara, ukuri Imana itabara. Twakire gutabarwa nawe, twakire gutabarwa nijoro, twakire ingabo zo kudutabara, twakire ubuntu budutabara, twakire gukizwa Mwami mu nzira zacu zose tugatabarwa, twakire gukora iby'ubutwari, imbaraga nshya, ubuzima bushya, amaboko mashya, maguru mashya, mu mwuka tukaba bashya, tugakora iby'ubutwari, tukagukorera, tugakora iby'ubutwari Mwami, mu mwuka, mu mubiri, mu kazi kacu tugakora iby'ubutwari mu izina rya Yesu. Haleluya. Nk'uko ari wowe uri batababisha bacu Mana, turagushimiye ko uduhoreye, turagushimiye ibyo turibatiye, turagushimiye ko ukoze, turagushimiye ibicaniro uribase, turagushimiye ibyatwishyuzaga uribase, turagushimiye ibyaturwanyaga uribase. Izina ryawe nirishimwe. Uyu munsi murambitse mu biganza byawe n'amasaha yawo, icyo utemeye ko kiba ntikibe. Au nom de Jésus, amen. Shalom. Yesu abarinde.